Same thing, same thing. Ouala, ouala, eh. Yeah, Grenada official. Navio. Nina omukwano masanyalaze, abawumime bajje basasule. Ariko man, ubundi kamanze nkubaze man, ibintu byarakomeye kabisa. Byarakomeye kabisa, mu nzu nta n'ikintu gisigaranye mbe na gito, nta muceri twahawe. Twamaze muri guma mu rugo. Sha nyine nta kundi tumwe, ubwo turashaka ukuntu tubigenza. Gusa ntabwo twahiye. Twarahiye. Akora hepfo. Eh. Hari ahantu nzi yaba itene cy'injiji gihorana igikapu cy'amafaranga cyuzuye, kandi hari ukuntu twagituburira. Man, twagituburira gute koko? Turebe ukuntu tugiye kugituburira. Eh. Rero nawe wari ufite akazi ukora ahantu kure, utaha nijoro. Eh. Ugiye kugenda uvuga cya cyongereza cyawe, mpita mvuga ko uturutse Dubayi. Umva, icyo cyongereza nyine ndagishoboye. Nanjye urabizi, nanjye urabizi, iriya miniye. Waba umusemuzi bya. Ndagusemurira neza cyane rwose. Umva man, njye ndashoboye. Umva, none hano yicaye, nta nubwo inzu ari iyabo. Wowe ugomba guhita avuga yuko inzu ari iyawe, urumva? Nawe ukajya umubwira icyongereza, tugahita tumwereza uburyo ki, urumva, twamukubira kabiri n'ibyo afite. Ibyo ngibyo turabikora, ahubwo shyira tugende man. Umva do, ni inkandagira bitabo, nta na gito rwose yizi. Kabisa. Ariko kugira ngo tutabyica, banza urapeta hagati ya mbanza. Birapeta agace kugira ngo ugende. N'icyongereza n'ikinyakora byose ndagenda mpangamo n'igiswahili. N'igishinwa. Nawe uri umusemuzi wa danje. Si ubizi. N'intu zose ziba zinanyije, ariko nayo man, ni uko. Ninda se? Matora tuzayigura. What the fuck, ukuntu bigenze. Tangira. Sela sebana sebi. Aha gutyo. Nkahita mvuga lisansi yanjye, urabona akazi gasaga nkaho karangiye, ariko agiye gukoreshamo bake. We nta kazi ushaka? Kamvuge n'igishinwa kugira ngo ubyumve: cicwa cici. Igishinwa. Reka. Reka nite nkubwire. Ahita avuga ati afite umushinwa mugenzi wiwe, nawe afite inzu hariya haruguru, nawe wabonayo akazi kandi bagukubira kabiri ku mafaranga wakoreye. Ntiwumva? N'uyu nguyu man, uyu nguyu baraziranye. Akoze ukabyara ruriya. Twagiye. Nibyo. N'igikapu arahari? Wa mugabo ukunda kwa yicaye arahari. N'igikapu aragifite. Aragifite, kandi harimo amafaranga Menshi cyane. Umva, reka nkubwire, njye kujyana n'umubosi wanjye, ahubwo tuzagura akantu mfashe. Abanyamanza mbwira n'ubukene twatumaranye iminsi dufite. Wowe nyine nimukora imiti muzagura akantu. Noneho muri stop habe na kimwe kibirimo n'isabune. Ese ko numva mwakubise? Ingoma byarakomeye, ariko man Ahubwo mfasha gutya, mfasha Ndumva gutya. mubayeho nabi pe. Ntaribi kabisa. Cyane cyane. Yewe we! Ah, mana yanjye! Ya, ubukire bwabaye ubukire we! Iki gikapu amafaranga arimo, imari zirimo. Yewe, kabisa nzakira pe! Gusa Imana yo mu ijuru ni nziza cyane. Salama salama. Ni sawa. Zenu. Ese man, uri umunyarwanda, uri iki? Seleza banda. Uyu ntabwo ari umunyarwanda, urumva, yize mu gihugu cya Dubayi. Ubu ngubu aba aje hano ngaha. Ido ni inzu aha ngaha wirirwa wicaye aha ngaha hose ntayo. Reka, kuko se? Selabana serepare. Uyu nguyu akazi akora acuruza amamodoka, ariko nyine yari yaje hano ngaha abanza arebe nimba inzu yiwe barayitunganyije neza. Kuko se Rwanda yanjye we? Ubu se ureba nawe ubishaka? Gusa byashoboka ibyo Ubu se ngibyo? ureba nawe ubishaka, yakujyana muri Dubayi ukiga ukanakira. Mu mahanga, mu mahanga? Eh. Yesu we! Selese balanedo. Yavuze ngo iki? Agiye kukwaka icyangombwa cyerekana yuko yaturutse muri Dubayi kugira ngo ubyemere. Wow. Sele. Balance derasende. Reka gikuremo banze none kirebe. Dubai. Jesu! Mana we! Dubai, Dubai! Yesu we! Kabika, kabika, kabika. Urasha kamera kugira ngo urebe. We! Alala. Jesu! Ariko kugira ngo akujyaneyo urabanza umuhereze 1/2 cy'ibyo ufitemo hano, kugira ngo tujye ku cyicaro cyiwe abisinye yuko afite uwo agiye kuzana. Sha umva, njye niyo wambwira n'ibintu byose. Hano harimo 3 miliyoni. Ubwo ni ukuvuga ngo ngiye kuzibahereza, ariko murami iyo sheke ituma amenya yuko nzajya Dubai, siko bibiri? Ehe, noneho. Ariko ma miliyoni 3 ni nyinshi, ariko ntacyo ubwo muzanyongerera. Oya, turaziguha. Ariko iyi nzu irenze menshi, ni ukuvuga ngo azayimpa. Sele sele. Ntacyo. Noneho Mu miyo sheke. acuruza amamodoka. Oh, no! Yagushingira kampani imwe cyangwa se mo kimwe, nawe akaguha akazi ukajya wubakisha amazu nk'uko ubona ibi byose yabikoze. Asante sana kabisa. Sele sele. Mu miyo sheke rero, kugira ngo mbimenye mutambeshya. Salalala. Bandalo. Sha kabisa. Juve bis Bobama. Umva, n'igikapu gitwara. Ari yavuze turagaruka mu kanya tugusange hano akuzaniye n'imodoka ihita ikujyana uhita mukomereza. Ntaribi rwose, ntaribi kabisa. Uranyara ku kibuga cy'indege. Mugende amahoro rwose, mugende amahoro kabisa. Tukumwe tukumwe. Saba saba. Bye bye rwose. Yes. Mbega abantu weye, ndakize. Ariko se Mana yanjye, ubwo ngubwo kuko abantu buriya ni koko miliyoni 3 zanjye we unizihiye? Ariko abantu uzabateka bityo isashize iminsi ingahe, amasaha angahe kuko bambwiye mu kanya ngo baraje? Ndindire. Ese Mana, ngo bimeze gute? Ese ko ndeba bihebye, bimeze? Yihoreye, Mana yanjye. Waburaye? Sibona cya gikapu? Wabwiriwe, bimeze bite? Mana we, ntabwo ubizi. Sibona cya gikapu? Siyarimo miliyoni 3. Nubizi ko narinze mfite? Ndabizi. Umva, nabwiye abantu ngo bameze nk'abazungu ngo bave mu Dubai, ngo bamaye ngo sheke, ngo baza iyi nzu ngo bazayigurira. Zitazigera zirangira. None se biragenda bite? Wababonye? Wababonye? Mana we! Ese urabigenza? Ntabwo bishoboka, nabaye miliyoni 3. Cyangwa urinjije nyine? 3 miliyoni. Reka ubone. Ayo, miliyoni 3 ni nyinshi. Ava utanarira utanarira, reka uracyari. Nari ikintu bigeze bashyira. Ese ubundi ugira ngo amafaranga mwebwe muzi agaciro kayo sha? N'agasaraba. No, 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 no.